Reka tubasuhuze nshuti bakunzi ba Afripapo TV. Afripapo TV ni ikinyamakuru gikorera online, kikaba kibanda ku biganiro ndetse n'amafilime byibanda ku murimo, kunoza umurimo, gukora umurimo neza, kuba professionnel muri rusange. Kuri uyu munsi rero tubafitiye umutumirwa nk'uko araza kubibibwirira, afite umushinga ukomeye cyane, umushinga wa bije ya miliyoni 200. Yagiye ahura n'imbogamizi zitandukanye mu gushyira mu bikorwa uyu mushinga wiwe nyine araza kutubwira, ariko kugeza uyu munsi umushinga we urakora ndetse hari n'amahirwe menshi yuko benshi muri kudukurikira hano ku kiganiro cya Afripapo TV mushobora gukorera amafaranga binyuze muri uyu mushinga wiwe. Araza kutwibwira, atubwira uwo mushinga n'uwuhe. Hanyuma rero reka tumwakire atwibwire, maze anatubwire n'ibyo akora. Murakoze Afripapo TV kuba mwadusuye. Nitwa Fiston Mudacumura, ndi rwiyemezamirimo, nkaba mfite ikigo gikorera kuri murandasi cyitwa HAAPA Store. By'umwihariko dukoresha hapastore.com. Niho mushobora gusanga ibyo dukorera. Murakoze cyane Fiston. Hanyuma mwatubwira HAAPA Store ni iki, igitekerezo cyo gutangira HAAPA Store cyaje gutekereza mu buryo. Ubundi wenda mbere ku ntangiriro, HAAPA Store nk'uko nari mbivuze ni urubuga ushobora kujyaho ugabasha kuba washyiraho ibihangano byawe byaba mu majwi, mu nyandiko ndetse no muri video, abakunzi bawe bakaba babikurikirana ku buntu, cyangwa se abakunzi bawe bakaba bakwishyura ukabaca amafaranga wifuza kugira ngo bajye bakora ibyo bihangano. Igitekerezo cyavuye cyo gutangira HAAPA Store mu myaka za 2017 2018, nari maze nk'indi myaka igera muri 5 indi mu bijyanye n'ubwanditsi no gutangaza ibitabo, nkorana n'abanditsi nkatangaza ibitabo. Ndavuga nti ariko ko mbikora hano mu Rwanda gusa, ni gute nakora ikindi kintu ariko noneho kimfasha kwagura ibikorwa nkafajya mfasha n'abandi banditsi ku rwego rwa kontina ya Afurika, nyine umugabane wa Afurika. Ariko mbitangira byari nari nabitekerezaga nk'umushinga ngiye gukora mu bijyanye nkavuga ni uzaza umeze nk'amahugurwa, ameze nk'aga festival ukuntu tukusanye abanditsi bo mu bihugu 54 byose bya Afurika bandika mu ndimi zabo gakondo, baze dukore inkuru zabo bazohereze tuzikusanye, tubafashe kubahuriza hamwe, dushake inararibonye muri izo ndimi badufashe kubikosora, nimba ari ibikenewe bishushanyo dukore nka workshop, ariko ari practical workshop, bose tuba flying tubatege indege bazana i Kigali dukore nka camp yo kwandika izo nkuru zabo, tuzitangazemo ibitabo birimo inkuru nyafurika kandi z'iki gihe. Noneho nuko umushinga watangiye waza kujyamo 2018, urumva n'umushinga wari kuntwara amafaranga menshi kuko narabaraga amatike ya accommodation ibiki byose, nkabona ari umushinga ushobora kuzagera nko muri miliyoni hafi 200. Rero muri za 2019 bigeze nza kujya mu circuit ya ma startups, kugereza uburyo ama startup akora ndetse no mbasha kubyigaho gukoresha ikoranabuhanga, amahugurwa. Nibwo naje gushaka nyine nishakamo ubushobozi mu yindi kampani nari mfite ntangaza ibitabo, nshaka abasore, umusore wari warakoze iwanjye muri internship ari kubizi bya programming yaramaze gukora gutera imbere, nibwo namuhaye ikiraka ndamubwira ati mfite umushinga umeze gutya. Ubwo mfata bya bitekerezo byari birimo byo kuvuga ngo nakora ikintu kiri fizikali, rero navuga ni gute nagikora sasa online. Nuko nguko rero haje gusa tugiye kubiregisteringa online, kugura niza ibyo ugura ba domaine muniki,
bibangomba ko nyigira store ndonjya hejamba store.com kugira ngo nibura bijye bifasha abantu kwisacinga kumva aho bikinwa hapa gusa umuntu wese nanga abasha kugihubuza nibyo gikora at least wongeye hejamba store wakumva ko harimo ahantu hari storage cyangwa store y'ibintu nk'iguriro ry'ibintu abantu bakabiyo nuko ngo rero twatabashe kubyita hapastore.com ubu ngubwo muri 2020 lockdown nigezemo nibwo twayironshinze tutangira ariko ari urubuga ushobora gushyiraho imivugo ushobora gushyiraho ibyo twita ama audio box no kuvanga n'inkuru ariko mu majwi iyo nkuru mu majwi ukaba wayishyiraho abantu bakayumva cyangwa se umuziki bakayumva ubuntu cyangwa bakishyura amafaranga ubishatse nk'umuhanzi cyangwa umuproducer ufite uburenganzira kuri ibyo bihangano cyangwa se umupublisher uko 2020 yagiye yigera imbere ho gatoya kuko nko mu mezi atatu ya mbere kuko nibwo tuba tukinjira muri lockdown urumva abanyarwanda benshi bari batangiye kubona umwanya wo kujya kuma online gushaka what's happening here and there tubonaho na coverage ya media abantu barabimenya tubona traffic hejuru ariko lockdown igabanyije tubona traffic igiye hasi imaze kujya hasi n'abati ni gute twakongeramo agashya rero tubona turavuga tuti reka ndavuga ni reka none nongeremo feature yo ya ma video nsaba programa wanjye ndavuga ati ara updatinga upgradinga ashyiraho ama video ku buryo none biva kuri audio gusa rero tugeze urumva ni gahoro gahoro tugeze muri uyu mwaka wa 2020 ndavuga ni none se nibyo koko uretse no kuba mfite ibitabo nanjye nkora ababicuruza ku zindi mboga HAAPA Store iranga hari amafaranga nanga yo guhostinga ya buri kwezi ayigendaho uko dukoresha cloud hosting nanga na za hosting zindi wishyura rimwe mu mwaka avuga ni reka n'umuntu ndimo hari depenses zirimo ziragenda kandi nago yiragira imbaraga zo kwikavaring nimba mfite ibitabo hari yacuruza ku zindi mbuga kubera iki nakongera mo feature nongeramo rero noneho na feature yo gushyiraho ibitabo bisaza umuntu agabisoma nk'amayebook ubifite muri pub version cyangwa se mu ma PDFs ushaka kubishyiraho nk'umwanditsi cyangwa nk'umupublisher bakaba babisomeraho nk'uko wakumvira aho twatangiye wumviraho tugakurikizaho kureberaho ama video gutyo gusa nanone HAAPA Store umwihariko wayo ni uko ushobora no gukoreraho podcast ikiganiro gifite icyo byigisha ifite harimo akantu ko kuyirikodinga live yaba mu majwi cyangwa muri video icyo ushaka gushyiraho murakoze urakoze cyane kudusobanurira mu yandi magambo Mudacumura Publishing House iracyakora na HAAPA Stores byose bigakora yes hanyuma kugira ngo wenda abantu babashe kubyumva neza watubasha ngo kutugereranyiriza kuko nyine dukeneye ko abantu batangira gukoresha HAAPA Store HAAPA Store itandukaniye he na YouTube cyangwa se Spotify cyangwa n'izindi platforms zose navuga ko zamenyekanye cyane zikora zishyiraho content z'aba creators no kuvuga ngo HAAPA Store umwihariko wayo urebye bara tubafata nk'aba competitor gusa nyine yacu ni startup urumva igiye kumara uretse mu bitekerezo no kuba umuntu wenda yarandikishije ariko ugiye kumara hafi umwaka ubona umwaka n'amezi nk'atatu iyo operational online aribyo bita ku deploying deployed online abantu babasha kuyikoresha ni ukuvuga ngo kandi ziriya zimaze hafi imyaka icumi n'itanu ibyo ni itandukaniro ubwo yacu ni startup nyine ni iracyatangira gusa bariya ubwo ni nk'aba competitor ariko umwihariko wacu na Spotify ngira ngo ubu nibwo bapgradinze bashyiraho ama video hari uburyo ushobora abafite ama podcast bashobora kuyashyiraho ariko ubundi Spotify yari amajwi gusa nyine na music nyine audio gusa ubwo YouTube nayo ni ushobora gushyiraho audio ariko byabanje kuyikombatinga washyizemo ama images kuburyo imera nka video ubwo YouTube nayo ibanda kuri video gusa umwihariko rero wa HAAPA Store nyine nati urumva ijye utangira ibintu ugomba kureba ni iki kindi uzanye gitandukanye kiri ku isoko nuko HAAPA Store
ushobora kubikora byose ko ari bitatu ibi bitabo ukabishyiraho ugashyiraho na audio cyangwa video ikikorohe cyangwa icyo ufite ako kanya ndetse nejo nyuma y'imyaka itatu ushobora gukora igitabo ukanyuma y'umwaka ukagikora audio nyuma y'umwaka y'imyaka ibiri cyangwa itatu ukagikorera film ushobora kubishyiraho ukapdatinga kuri page yawe wakoze. Mu Rwanda tutangiye kugira ama online platform harimo na Zacu TV n'abandi batandukanye bari kugerageza gukora ibindi. Ni gute mwabisobanura umusobanura HAAPA Store nk'igisubizo kuba content creator bo mu Rwanda niba tuvuge nka Zacu TV hari ukuntu ifasha aba filime makers wenda bafite content y'ikinyarwanda content y'ikinyarwanda ya filime irebwa n'abanyarwanda ariko wenda kuba washyira nka podcast y'ikinyarwanda kuri Spotify byakora ariko nanone bishobora kudakora cyane abantu benshi bashobora kutamenya ibyo ari byo ni HAAPA Store iraza kuba igisubizo wenda nyine ndi gushaka kubivuga kubera ko ya nyirayo cyangwa tata wayo ari umunyarwanda kandi kugeza ubu dufite miliyoni 40 zivuga ikinyarwanda still the market is still big. Ni gute rero HAAPA Store ishobora kuba igisubizo cya content creators bavuga ikinyarwanda? Icyo ni ikibazo cyiza cyane. Nibyo koko abanyarwanda turimo turagerageza kubyaza umusaruro ikoranabuhanga internet mu rwego rwo kujyana n'isi. Wenda mvugiye nko ku bavandimwe bo muri Zacu TV n'inshuti nyirayo uburyo Zacu TV yatangiyemo yari nyine yari ifite business mode imeze nka Netflix. So njyewe nza mfite business ku ma video njyewe naje nchallenginga YouTube. Urumva ni business mode zitandukanye. Netflix ni ukuvuga ngo barakugurira bakaba ari bo bishyirira content kuri platform yabo, sibyo? Mu gihe Zacu TV nayo yarakuguriraga akaba ari yishyirira kuri content kuri platform yabo. Nabo niko bikimeze actually. Uretse uko watangiye gushyiramo diversity nyine muri content zabo. Aho bitandukanye rero n'izindi, HAAPA Store iri ni demokarasi. Wowe ushobora kuvuka kubyuka uyu munsi wumva ufite nkawe no inspiration ukajya kuri HAAPA Store ugafata aka podcast ukaganiriza abantu ukagapostinga ukagashyiraho abantu bakajya bumva bakurikirana ibiganiro byawe. Ni no kurwego ko kugufasha kubibika kuko ushobora gufata kamera ukabyirikodinga ukabyeditinga ukabishyira kuri flash bigataka, sibyo? Ariko kuri HAAPA Store ushobora kubifata ukabishyiraho ukaba wizeye ngo biriho hariya mu nyuma y'imyaka itanu cyangwa se n'ingayo wabishatse twabigufashamo ukakongera ukayibona iyo video kuko ni n'ububiko buri kuri murandasi. Ushobora kubikaho nyine ibyo bihangano byawe abantu bakajya babyumviraho cyangwa se bakabiboneraho. Urumva ako kantu niho dutandukaniye wenda n'abavandimwe bo muri Zacu TV kuko urumva bo bafite iyo modo wenda aho numvise bavuga ko we are the Netflix of Rwanda. So kumvikanisha business model kugira ngo abantu babashe kubyumvikanisha. Ariko twebweho ubwo ku bijyanye na video ushobora kuvuga ko dufite akantu kajya kumera nka YouTube. Ariko aho dutandukanye na YouTube ni uko YouTube tudashaka kwirecordinga audio ariko HAAPA Store yatwe kurecordinga audio. Mbega icyo nakoze ni ukorohereza abantu aho kugira ngo ujye ugira account imwe kuri iyi platform kubikora video zikira ku yindi platform kubikora ibitabo nyine ama e-box gusa ugire ku ya audio SoundCloud cyangwa Spotify cyangwa izo zindi zikora imiziki ni isoko rusange. Nko HAAPA Store ni YouTube irimo Spotify ikabamo na Audible ikabamo na Kindle
kandi mu buryo bworoshye. Mu buryo bworoshye aho ugira ngo uri kuzenguruka rimwe na rimwe sizirimbo ndabona uri umusirimu wenda ujya ujya online nawe ukoresha izo mbuga hari igihe iyo ukoresha imbuga nyinshi ubibagirwa n'amapassword ugahora uri ngo forgot password ariko HAAPA Store ni ahantu nimba ukora ibitabo ugakora amaudio cyangwa uri ibintu byose uraza ukaba wabikorera ahantu hamwe atari ngombwa ngo uzenguruke imbuga eshatu cyangwa eshanu ku bintu bitandukanye mbega ubuse nahita ngo iki ni irihe soko mu Rwanda ujyamo ugasangayo ibintu byose ndi byo bintu byita one stop center ubusobanutse HAAPA Store ni one stop center ya content ibitabo ushyiraho amaudio ugashyiraho amavideo byose. Wow. Hanyuma rero wenda umuntu abyumvise ashobora kubikunda akaba ati mbonye one stop center ya content. Ni gute rero umuyuza cyangwa se umu content creator ashobora gukorera amafaranga kuko hari abantu benshi batangiye kuyoboka YouTube ariko YouTube still nyine ni umu competitor kandi of course YouTube ifite ama weaknesses yabo barimo gucaginga imisoro ku bantu batari abanyamerika ngira ngo ni uburyo ngira ngo abantu bakwiriye nyine kumenya ko bashobora gukoresha HAAPA Store ariko nk'umuntu ashaka kwibaza ati ngiye nkoresha YouTube nshobora gukorera amafaranga noneho ni gute umuntu ashobora gukorera amafaranga kuri HAAPA Store ni gute kandi umuntu nyine wenda ashobora umuntu ushaka consuminga ntuze content kuri HAAPA Store n'umuntu ushaka gukorera amafaranga bombi hari ushyiraho content ye hari n'ushaka kuyireba ushyiraho content ye atari hobby ari akazi ke ashaka gukorera amafaranga ibyo bintu bigenda ni ukuvuga ngo uburyo wakorera amafaranga kuri HAAPA Store tuvuge wenda YouTube ikora views sibyo ikagira ibicibi ku barira runaka nyine bagakuramo na yabo withholding tax yo nk'uko wabivuze muri Amerika. HAAPA Store gushyiraho content uburyo ukorera amafaranga ushyiraho igiciro iyo uri muri uploadinga content yawe barakubaza ati se content ni ubuntu cyangwa ni amafaranga kugira ngo abantu babashe kuyisoma bayirebe cyangwa bayigereho nyine wowe ugushyiraho content kuri HAAPA Store ni ukuvuga ngo ushyiramo igiciro cyawe sibyo. Icyo giciro cyawe twe dufataho komisiyo ntabwo ari ibanga urumva hari expenses nyine HAAPA Store igira nayo iyo komisiyo ni ibari 30% nimba ushyize uciye igiceri cy'ijana cyangwa 200 cyangwa 1000 dufataho 30% nka platform andi abara yawe sibyo. Uba ufitemo dashboard yawe urareba bishyuye sibyo nyine ubara admin wa profile yawe ufite dashboard yawe ureba bakwishyuye n'ibikeneye noneho rero uko ukorera amafaranga nyine ni ugushyiraho content yawe kuri ubu ngubu urumva ni direct payment kuri content yawe uricururiza wowe niko wakigirira iduka ryawe riri person rya content zawe uricururiza kuri HAAPA Store ntabwo twishyura kuri views ntabwo turagira ubushobozi baba ngo twishyura abantu kubera traffic yaje kuri content yabo kuri ubu ngubu wenda nitumara gukura twageze ku rwego rw'uko kuko nka YouTube uyu monetizing an adverts wenda adverts kuko ziba zaje kuri platform in general nitugera kuri urwo rwego wenda ibyo niho umuntu ashaka kuzajya areba na views akazi considera atarebe muri direct payment. Yeah, ni cyo kibazo nari ngiye kubaza ntekereza ko still atari na ngome bango ni HAAPA ni mari igihe still ni uburyo bwiza ni business model nyine wayo mwahisemo ntekereza ko ari nziza kuba umuntu aza agafixa ngira ngo Amazon ishobora kuba ibigira ibyo gushyiraho product ukaba igiciro ngo ninoze ni Amazon business model ntekereza ko still nyine ni business model ahubwo nari ngiye kubaza kuri wa muntu washyizeho content iri free nta kintu ari ntabwo ari kwishyuza ni ukuvuga ngo we kugeza ubu
nta buryo yakoreramo amafaranga. Kugeza ubu ngubu nta buryo yakoreramo amafaranga. Ni ukuvuga ngo ni ubuni wa muhanzi cyangwa ya production company cyangwa ya organization ivuga twe dufite content twakavarinze cost yayo, it's not for sale, tukabishyiraho. Ibyo nabyo baba bahari. Sibyo bakavuga ati twebwe iki turaje inshinga ni uko ibi bintu ushaka gusanga wenda nk'uko wangarije ufite wenda ujya ukora tudokumentaire twigisha ikintu. Bavuga ati aka kantu nako kwigisha abantu. Reka kajyeho. Kubera ko icyo nifuza nuko gusa abantu bakabona cyangwa bagasoma cyangwa bakumva kubera icyo ngamije ko ari ukwigisha ukabikorera icyo ngicyo. Kuko dufite nk'abantu bakora ama podcast kuri HAAPA Store ziri free kumva. Ndumva ari byiza, hanyuma wenda kugira ngo ku bya content tumere nk'ababicumbikiyeho mwatubwira ubu tubonye ukuntu umuntu ashobora gukorera amafaranga n'ukuntu umuntu ashobora kugeza content iwe ku bayikeneye. Ubundi ni iki kintu cyatuma umuntu ajya kuri HAAPA Store kureba content zabo? Niba hari content nyinshi kuri Netflix, kuri Amazon, kuri Audible n'izindi nyinshi, ni iki cyatuma umuntu areka izo zose ubundi akadownloadinga application ya HAAPA Store ubundi akajya yireba nyine? Ni ukuvuga ngo iki nk'uko twabivuzeho kare ni one stop center bikurinda, kuko hari ubushakashatsi buvuga ko abo kuno wirirwa navigatinga ku ma platform menshi ubwonko bwawe burananirwa cyane bugatuma n'ibyakujyanye rimwe na rimwe urangiza utabirebye. Ariko kuri HAAPA Store ni ahantu hamwe ushobora gusangamo ibitabo kandi abazi neza bijyanye no gusoma bigufasha ubwonko bwawe. Ushobora kuba urimo urareba nk'aka video cyangwa urimo urumva akantu kuri HAAPA Store. Ubwonko bwawe iyo burushye ushobora guswitchinga ukareba content yo gusoma. Niba wasoma page imwe cyangwa ebyiri cyangwa eshatu, ubwonko bwawe busa nk'aho burefreshinze kurusha wa muntu uri imbere ya video amasaha abiri cyangwa atanu agashira. Ayo niyo mahirwe yonyine, kuko ufite diversity in terms of format kandi ziri bukohereze. Ni ukuvuga ngo nyine ibintu bitandukanye mu buryo ubwonko bwawe bubyakiramo byose byakirwa n'ubwonko, ariko bimwe bica mu matwi, ibindi mu maso, ibindi bigasaba ubwonko kubitekerezaho cyane. Kubitekerezaho cyane ni ukuvuga ngo ubwonko bwawe burimo urabukora, burimo burarema izindi neurone. Bavuga ngo iyo urimo umuntu usoma, ubwonko bwe bugenda burema izindi neurone cyane, ku buryo ubwonko bwe bugira performance, bukora neza kurusha ubundi buryo wakira information, yaba ari mu kureba video cyangwa mu kumva. Rero icyo kintu ni ikintu kuri twebwe tuvuga ngo ni uruhare rwacu ku muryango, yaba umuryango nyarwanda, umuryango nyafurika ndetse n'isi, ku murage w'isi rusange. Kandi ikintu tunibandaho kuko urumva aho twagiye dutangira, twagiye tuvuga tuti aho byatangiriye muri ya proje yitwaga ahapa nini yo kubikora physically, harimo bimwe muri objective z'iyo proje byari kugira ngo tubungabunge umurage nyafurika twibanda kuri content ziri mu ndimi nyafurika. N'ubu ngubu indimi zose turazakira, ariko iyo unagiye kuri HAAPA usanga hari interuro ivuga ngo nyine dusangize inkuru mu ndimi zanyu nyafurika, bidufashe kurinda umurage w'izi ndimi ku banyafurika b'ejo hazaza cyangwa se ku isi y'ejo hazaza. Nicyo kintu nanone biri mu bintu nanone twibandaho cyane, kuko HAAPA wenda nyisobanureho. Ubundi natangiye ifite intego yo kuvuga ngo turacuruza mu rwego rwo guharanira inyungu, ariko bitewe n'uko ikihagarariye n'ikibereho kiruta inyungu y'amafaranga, ubu ngubu twayandikije ibyo bita mu rwego rw'ama community benefit company,
ubu muri RDP tuyita Community Benefit Company CBC, ubu wemerewe kubikora cyangwa se kera numvaga bazita ama social enterprise. Nubwo ni company ukora ariko ubushobozi buvuyemo akaba ari ubwo kongera gukoresha muri bya bikorwa by'intego wihaye zo gukora. Wenda niho nanavuga bitandukanye na bimwe mu bindi bigo bitandukanye. Urakoze cyane. Ubwo HAAPA Store ni social enterprise. Yeah, community benefit company. Ubu niko basigaye babyita community benefit company. Ubu mu Rwanda ni ubundi twari dufite ikibazo cy'uko muri RDB yose itabagamo, niba yaraje. Yarajemo nyine muri articles of incorporation. Ino bagusaba gukora ubyandiko registering. Na haracyarimo nyine tu deficit usanga cyangombwa kijya gusa nk'ibindi gusa articles incorporation zawe niho buca kwano zigomba kuba ziri notifiye kwa noteri, niho butandukanye n'izindi kampani. Ya ndumva ari byiza cyane kuri karite. Tutagiye ku bigendanye wenda n'uko indimi z'Abanyafurika cyangwa n'umwe YouTube ifite umwihariko, Netflix ifite umwihariko, dufite umwihariko wo kuba HAAPA Store ari content one stop center no kuba ari uguteza imbere umuco n'indimi by'Abanyafurika. Ariko se ubundi hari karite uburyo mubikontrola cyangwa uburyo HAAPA Store iri controlled, ni uburyo butanga icyizere cya karite ku buryo nk'umuntu nyine karite ni mu buryo bwinshi kuko not necessary yuko wenda ibintu biraza kuba biri education, bishobora kuba biri komedi, bishobora kuba biri karite nyine mu kintu umuntu akeneye mu kuba koko umuyuza wa HAAPA Store ashobora kuba koko kubona nyine ikintu akeneye. Mufite ni gute mubigenza gute, ni ikihe cyizere nyine mwaduha nk'abanyarwanda ati nuza kuri HAAPA Store wakizere ko ibyo ari byo uzabona, cyangwa se umuntu atakara muri icyo kizu kinini kirimo ibintu byinshi akaba yabasha wabyumvira. Kuri ubu ngubu hari uburyo bwo kwihitiramo, iyo wageze ugahitamo urabanza ukareba hari igihe ushobora kuza uvuga ngo nzanywe nenda nanowa, kubera ko nzi ko ari umuntu uyikoresha hari utuntu kari mu ndibi nakora. Ubwo ni uburyo bumuraza ukajya muri search ukamushyiramo. Ku bijyanye na kwa kundi singiye kwirarira, turacyuba ku bushobozi bujyanye ibyo biza muri machine learning, ukamenya nimba nawe uyu munsi yarebye komedi ubutaha yaza gufungura agasanga imbere hariho amakomedi gusa. Ibyo ntabwo turabigera kuri urwo rwego. Ubu ngubu turacyari gukoresha uburyo rusange bwo kwishakishiriza, ariko urumva amahirwe ubushobozi nibugenda buboneka, kuko byo byose ni team. Ubundi ugomba kujya abashinzwe machine learning nyine, abashinzwe izo algorithm ukazishaka ukazishyiramo, ibyo muragenda byubaka gahoro. Ubu ngubu turacyarimo tu ku rwego rwo kumenya yuko abantu nibura nimba yishyuye ibintu yishyuriye arimo arabibona nta kibazo kirimo, nimba yaje kurebaho arimo arabireba. Ibyo biza muri rimwe na rimwe no muri marketing y'ikigo ubwacyo nka HAAPA Store mu bijyanye na customer retention. Ariko ubu ngubu ntabwo naba ngiye kwirarira nkubwiye ngo twari twagera kuri urwo rwego kuri ubu ngubu. Ariko kuri side yo acquisition tugira umu editor ugira umwanya wo kurebamo akareba mu ma content aba yashyizweho tukabiganiraho, wenda iyo bibaye ngombwa tukayiflaginga ndetse tukaba twanayikuraho iyo umuyuza wenda abonye offensive cyangwa gutyo ibintu nk'ibyo ngibyo. Nicyo nicyo nashakaga, niba hari uburyo umukontrolinga iki ni cyiza, abayuzazi bacu bameze gutya bakeneye ibingibi ibingibi biravye violating the community guidelines reka tubikureho. Donko aho ngaho umuntu ashobora kugira
icyizere cyo kubwira abantu ati kuri HAAPA Store hari ibintu byiza, kubera ko n'ushatse gushyiraho ikibi hari uburyo nyine bwateganyijwe bwo kwitegura. Hanyuma rero umuntu nyine arebye Fiston yavuga ati Fiston Mudacumura ufite ibitekerezo history maker ashobora kugira amatsiko nyine ku bijyanye n'ubundi buzima bwawe, ibitekerezo bikura he. Reka wenda njye mu gace k'imyidagaduro, nkunda kukubona amafoto y'ibintu bya siporo, gukina golfe, uri muri sport campaign. Ese watubwira ufite izihe sano n'imyidagaduro? Kuko na kampani zose yaba ari Mudacumura Publishing House, yaba ari HAAPA Store, zose ni entertaining company. Ni irihe sano ufitanye n'imyidagaduro kandi nyine bigufasha iki mu kazi kawe? Okay. Nabaye muri entertainment. Nabaye muri entertainment igihe kinini. Nabaye muri music show business, ariko ya underground music show business. Igihe kitari gitoya nda kuva muri performing side. Nagiyeho gatoya mu bijyanye na dancing, nza kubivamo. Njya no muri cultural, ubwo dancing yari contemporary, ariko nagiyemo gato mu mwaka nanone mu bijyanye na cultural twita Nyarwanda traditional. Mu gihe cyo guca mu mashuri, ariko nza no kujya mu bijyanye n'amashow, gutegura amashow. Nigize kujya nkorera talent detection kera mu biraka gutyo. Ni yajyaga itegura amashow y'imiziki, kuririmba abahanzi y'uwitwaga Skizi, sinzi nimba waririmbaga muri KGB kera. Yaje kuba Talentum nyuma, yari yaratangiye ari Talent Detection. Mbega ubukure bwanjye bw'urubyiruko kugeza n'uyu munsi nabiciyemo, kandi ngerageza kwiga ibijyanye no kwikorera. Burya aba naje gusanga ababikuzemo babifitemo uburambe, bose bakugira inama, reba ibintu wumva ukunze, wumva ushoboye. Kuri njyewe numva ibyo nakora byose, kuko numva hari n'igihe kwa kundi ubona nyine wumva utaragira icyerekezo neza. Numva naricaye ndasenga ndavuga nti ngiye kujya mu bintu bifite aho bibiye, n'ubu buhanzi n'imyidagaduro. Imana yanjye imbere, bijya imbere. Ndashima Imana ko ari aho ndi nyibikoramo. Ubu ngubu ngira ngo ikigo cya mbere natangiye cyari mu bitabo, dukorana n'abahanzi. Nyine umuhanzi w'umwanditsi arakuzanira inyandiko akagupicinga, akubwira ngo ushore imari. Ndabikora ngira ngo hashize nk'imyaka ine mbikora, nza kuko nari narakubonye amahugurwa gato y'ibintu bijyanye na audio vision n'amafilme. Ndavuga ni none se ko mbona process isa nk'aho ari imwe, abaproducinga n'ubundi hari umuwriter umuzanira script cyangwa umudirector aba yabonye igitekerezo akaza akamuganiraho akazamo iyo process. Mbona mode of production cyangwa se publishing ijya kumera kimwe. Ndavuga ni izi ni business, mu gihe imwe nawe mbona itangiye gufata umurongo, umuntu ashobora no gutangira nka entrepreneur nyine ushaka ikindi kintu wakora. Umuntu ashobora no gutangira navuga no muri filime, ntangira kujya mu bintu bijyanye no kwihugura ni gute wakora filime professionally. Nanone ndacyabirimo kugerageza kureba ni gute umuntu akora filime ya kinyamwuga, kandi akayibyaza umusaruro ikagira umumaro abayikozemo, ndetse ikagira n'umumaro wa sosiyete muri rusange. Ari nayo business model ngenderaho mu bitabo, akaba ari nayo business model iri muri HAAPA Store. Ni gute ukora ikintu muri izi domain bikaba byakugirira umumaro, n'ababikozemo ndetse bikabagirira n'umumaro wa sosiyete muri rusange. Ubwo rero ibyo ngibyo by'imyidagaduro bivuyeho, nkora siporo, ndengerageza yoga, ariko rimwe na rimwe
nanjye ndacyari umunebwe muri siporo cyane ariko uretse yoga nkakina na golf ndako ndi umutangizi kirango nayo hashize nk'imyaka nk'ibiri uretse umwaka wa lockdown nyine wa corona tutabikoze ubu ngubu nibwo ngerageza kongera kujya kwihugura kubera yuko usa nkaho nawe ubufasha gukoresha ingingo zose z'umubiri uragenda nka hano dukinira Nyarutarama ni ikibuga kiva nka hano ku karere ka Kicukiro kikaba cyagera nka Rwanda X cyo mu gishanga ubukora marche ukubita umupira ukurikira hakazamo precision geometry ni siporo ariko ukoresha n'ubwonko nanone ibyo byose ni ibintu nyine ubutekereza ubwo ugomba gukubita umupira ukawuha trajectoire nyine nk'urasha igisasa ahantu ku buryo ibyo byose nyine ni siporo zo mu bwonko kandi na siporo igufasha muri networking kuko usanga aba entrepreneur cyane cyane ari bo benshi bakunze kuba barimo cyane bigufasha no kumenyana rimwe na rimwe wagira amahirwe mukaganira bakakubigisha n'ibitekerezo uko barabuvuga ngo ushaka kuba we wiyegereza ababirimo ni hamwe mu hantu uhurira n'aba entrepreneurs rero ndabikunda ngerageza no kwitabira ama event y'abandi ba entrepreneurs kuko banzi yuko hari igihe ufite ibibazo byawe ugateka ko ari wowe wenyine kubahura n'undi mu entrepreneur ugasanga we yabiciyemo akakuganiriza neza bikaba byagufasha kuko abantu buriwe muno mubonamo nk'ahari igitabo cy'ibisubizo bya mugenzi wundi mu gusoza ikiganiro Afrika Pro TV ubundi ni channel cyase n'umurongo mu by'ukuri unyuzwaho ibiganiro birimo umurimo ndetse n'imishinga byayo inyungu cyangwa se mu ndimi z'amahanga bazita ngo ni business cyangwa se ikintu umuntu akora kigateza abantu imbere niwo murongo twemeye mu Afrika Pro TV twafashe mwiza cyane mu gusoza rero buri gihe tubaza abantu icyo bita mu cyongereza moto mu kinyarwanda ndacyari gushaka ijambo ryayo nabyita pas nécessairement translation ariko ese hari ihame rya Mudacumura Fiston riyobora ubuzima bwawe wenda ushaka kutubwira nko mu ntero uti njyewe ihame riyobora ubuzima bwanjye n'ibyo nkora byose n'ibi wenda mwabona binakunda mukatubwira ryaje gute ihame ryanjye ngiye mu buzima ngenderaho ni ko umuntu wese duhuye yagira icyo anyungukiraho kizamugirira akamaro yaba ari uwo duhuye igihe gitoya yaba ari uwo duhuye tubaranye igihe niyo ryo hame ngenderaho dushobora guhurira ahantu mu nama tukaganira ngerageza kukubwira ibishoboka byose bishoboka iyo numvise ibyo ukora cyangwa se ibyo utekerezaho mbona kubigusangiza byakugirira akamaro ibyo ndabikora cyane byagiye binandanga muri business hari nk'igihe nk'umubwanditsi hari wenda business twagiraga yo kuvuga ngo umwanditsi araje yanditse nk'inkuru ukamubwira uti wenda tugira amasezerano abiri hari igihe wandika inkuru tukaguha ramusamu tukakwishyura igihangano cyawe cyangwa se hari n'igihe wandika inkuru tukaguha amasezerano yo twita royalties ni ukuvuga ngo ni amafaranga uzajya uhabwa buri gihe kugeza upfuye uvuye kuri iyi si mu gihe runaka tuba twumvikanyeho abanditsi benshi bitewe n'uko wenda usanga ubuhanzi butarageramo amafaranga avuga ati miliyoni ijana mayo senkani nguhe birangire turangizanye ugasanga ari amafaranga make ariko yakihangana harimo abihanganye bagiye bagera ku rwego aho mbandikira cheque y'ibihumbi 500 na ya miliyoni ya miliyoni 3 abo ngabo nyine ngerageza kukugira inama y'uburyo twakoranamo bikakugirira akamaro nanjye bikangirira akamaro ni uvuga ngo muri make umuntu wese duhuye uko ngenderaho ibyo ngenderaho ni gute nakubanira mu buryo birakugirira akamaro
icyo usigarana kuri njyewe cyangwa se muri wowe cyazakugirira akamaro kurusha uko nagusanze duhura cyangwa ibyo ngendera muri rusange. Ikiganiro cyacu cyarangiye ariko mu kukirangiza neza mu by'ukuri ni ukubaza niba hari ikindi kintu wumva ushaka kuvuga, ukaba ushobora kukibwira Abanyarwanda muri rusange, ushobora kukibwira abakoresha HAAPA Store, ushobora kukivuga ikintu cyose ushaka kuvuga nyine wumva uvuga ati nakwifuje kuba nta kibuza ariko wenda ntiwakimbajije. Icyo nabwira abakurikira HAAPA TV nuko mwese mwakitabira kwiyandikisha kuri HAAPA Store, yaba ari abahanzi mu nzego zitandukanye bafite ibihangano byabo bifuza kuyikoresha, yaba ari Abanyarwanda ndetse Abanyafurika ndetse n'isi yose bifuza kuyikoresha mu kwidagadura, HAAPA Store ibereyeho mwebwe. Murakoze cyane kandi mwibuke gukora like na subscribe kuri HAAPA TV. Ubundi mugaruke mwiyandikishe kuri hapasto.com. Mwakoze cyane gukurikirana ikiganiro HAAPA TV yagiranye na Mudacumura Fiston. Niba wakurikiranye ikiganiro cyose wakwandika muri comment ihame ry'umurimo rya Mudacumura Fiston kugira ngo tubashe gufatanya n'abandi gukomeza kumwigiraho. Niba ufite content kandi wifuza kubyaza amafaranga, ushobora gukanda aho muri description kuko hariho link yuko wakoresha HAAPA Store ndetse hakabaho n'indi link ikujyana kuri website ya HAAPA Store. Mwakoze cyane gukurikirana ikiganiro cy'uyu munsi. Njyewe ukibagezaho nitwa Noah. Niba utarakora subscribe, kanda subscribe kugira ngo ibiganiro n'amafilime byibanda ku nsanganyamatsiko y'umurimo bibashe kujya bikugeraho uko bigiyeho. HAAPA TV turabakunda kandi ibitekerezo byanyu ni ingirakamaro kuri twebwe kugira ngo tubashe kurushaho kunoza ibyo dukora mu biganiro byacu bya buri munsi.